Igisobanuro cy'urukundo nyarwo: abakundana ntabwo buri wese yiyegurira undi, ahubwo buri wese yiyegurira urukundo. Ikizakubwira ko ari urukundo nyarwo ni uko inyungu za mugenzi wawe arizo ziza imbere y'izawe, nk'uko uyu mwana yiyemeje guhara ubuzima bwe kugira ngo arokore mushiki we, kugeza ku rwego ahara amagara ye kugira ngo arokore aya mushiki we. Ni nako urukundo burya rwa nyarwo rumeze, ni naho urukundo rutandukanira n'irari. Ikizakubwira ko ari urukundo ni uko mugenzi wawe ari wo w'ingenzi, ureba cyane ku nyungu ze kurusha uko ureba ku nyungu zawe. Ikizakubwira ko ari irari mu rukundo ni igihe uzaba wirebaho mbere yo kureba kuri mugenzi wawe. Inyungu zawe nizo washyize imbere kurusha inyungu za mugenzi wawe. Icyo gihe ntabwo ari urukundo rwa nyarwo, ahubwo uyobowe n'irari. Muri make, ni urukundo nyarwo niba inyungu za mugenzi wawe arizo ziri imbere, n'irari niba inyungu zawe arizo washyize imbere. Abakundana ntabwo rero buri wese yiyegurira undi, ahubwo buri wese yiyegurira urukundo. Iyo wiyeguriye urukundo rero, umera nk'uriya mwana mutoya, inyungu za mugenzi wawe imbere, izawe zikaza inyuma, nawe bikaba uko. Icyo gihe muba mukundana. Naho iyo bihabanye n'ibyo ngibyo, iryo ni irari, ntabwo ari urukundo.